Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu Rwanda Movie. Dutangiye tubona umugabo n'umugore rwose bari bari mu byabo. Urabona ko uyu mugabo yari yaje kwisayidira mu rugo rw'abandi, ariko umugabo yaragarutse mu rugo, araza arakomanga: "Umugore wanjye, uri gukora iki? Fungura." Umugore ariko yakomeje amubeshyabeshya ko ari gushaka urufunguzo yarubuze, nawe yari kugerageza guhishahisha uyu mugabo wiwe. Ese byaje gukomeza gute? Bizarangira gute? Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo ntimukomeze gucikwa rwose n'izi nkuru z'urukundo ngenda mbagezaho buri munsi. Njye mukomeza kubana ni Birasa Official. Turabona rwose yaramuhishe, amaze kumuhisha niko rwose kubona ko ibintu ari amahoro, aragenda afungura umuryango yitonze gake gake. Urabona rwose umugore yaratambutse, yegera urugi, afungura umuryango. Umugabo yarinjiye, ariko yinjira yarakaye. "Njye ndakomanga ukanga gukingura." "Mugabo wanjye, nari nabuze urufunguzo." Turabona rwose umugore yarariye rwose, urabona ko nta nzara afite. Umugabo yakomeje kumubwira: Kuki wari wanze gufungura? Byari byagenze gute?" "Nari nabuze urufunguzo, mugabo wanjye, nta kindi kibazo, ni ukuri nta kindi kibazo." Okay, reka tubireke. Urabona umugabo yaricaye, akicara urabona ya ncuracuzi, urabona rwose iri guhengereza ireba neza uko bimeze. Ese byaje gukomeza gute? Bizarangira gute? Urabona rwose umugabo yicaye ku gitanda, maze umugore nawe amwicara iruhande rwose. Undi nawe yakomeje guhengereza rwose, agenda arebuzwa, areba ibyo barimo, bigaragara ko rwose ashaka kuvamo. Turabona rwose umugabo yabwiye umugore: "Ngaho genda unzanire, genda unzanire iriya shati yanjye." Turabona rwose umugore yarahagurutse ngo abashe kuzanira uyu mugabo ibyo yaramutumye. Urabona rwose agikingura umuryango yahise abwira wa mugabo ngo nasohoke: "Ngwino." Urabona rwose ari kugerageza kumuhamagara. Umugabo yarahagurutse gake gake aho yari yihishe, anyomboka, niko kuboneka rwose. Wa mugabo nyir'urugo yaramubonye, urabona rwose bahise batangira kwiruka. Turamubona rwose barakomeza bariruka, bariruka, urabona ari guca hagati y'amazu yiruka rwose. Umugabo nawe afite imiri, umugabo afite imiri rwose, arashaka kumunoza, babyita kumunoza, ariko ntibyamuhiriye rwose kuko uyu yagerageje kumwihisha ntiyamubona. Turabona umugabo yamuciyeho yiruka rwose, nawe arakomeza guhengereza akenguza. Akazi nagasoje, uyu namucitse. Turabona uyu mugabo rwose yarakomeje aragenzura hose aramubura. "Njyewe uze mu rugo rwanjye? Mu rugo rwanjye? Ibi ntabwo mbyumva rwose." Urabona na wa mugore yahise asohokana ibikapu, akimara gusohokana ibikapu yahisemo kwitorokera rwose arigendera. Mu kanya gato umugabo yaragarutse mu rugo, aza kureba uko bimeze. Turamubona rwose ari kureba ahantu hose agenzura, ariko yaje kubura umugore wiwe, abure n'uko abigenda. Niko kwibwira ngo reka njye kubaza abantu nimba hari uwo babonye. Yarasohotse yiruka rwose, urabona ko yahuye n'umugabo wa mbere mu muhanda, atangira kumubaza: "Nta mugore uguciyeho ubyibushye munini?" Ntabwo wigeze umbonera rwose aho yaciye? Tuza, tuza, namubonye hariya imbere, niho yirukiye rwose. Ariko abagabo b'iki gihe barasaze rwose, wagira ngo ntabona. Nagende. Urabona rwose umugabo yakomeje kwiruka, niko gusohoka. None yahuye n'undi mugore. Agihura n'uyu mugore yaramuje: "Nta mugore ubonye munini ubyibushye?" "Nta mugore mbonye, ahubwo wowe wasaze." Akisararanza rwose hahise haza ushinzwe umutekano. Ushinzwe umutekano yahise ahamagara uyu mugabo: "None bite? Uzi ko uyu nguyu ari umupolisi? Ubu wafashe impiri uri gushaka kurwana, njye uranzi?" Agikuramo ingofero, uyu mugabo yahise yibuka rwose umuntu yabonye mu nzu ko ari uyu nguyu. Urabona rwose yakomeje kugenzura areba urwo ruhara. Ubu tugiye kuzajya tugenzura abantu bakora ibyaha tubafunge, kuko nta niwo mwanzuro rwose. Umugabo yakomeje kumureba rwose, amureba, yibaza ko yaba ari uyu nguyu, ariko n'uyu nguyu nawe yahise amubwira ngo ngaho genda, genda iwawe, kinga urugi se. Urabona rwose bamuteye ubwoba kuko nawe ntabyumva neza uko byagenze. Urabona rwose arakomeza kuhengereza akenguza, aramubwira ngo funga umuryango. Ese ari wowe bibayeho wabyifatamo gute? Tubwira hano muri comment uko wabigenza. Arakomeza kumukanga rwose. Ntimuzacikwe n'inkuru tuzagenda tubagezaho, njye mwari kumwe ni Birasa Official. Ciao ciao.